Nyagasani yaravuze ataba afite inyota mwese ni muze mwegera amazi ndetse n'abadafite icyo kuyagura ni muze maze munkwe mwishimye ku izina ry'imana data nta mwana ntaho mutagata ifu intema y'umwami wacu Yezu ukirisitu n'urukundo rw'imana data n'ubusabane muri roho mutagatifu bihorane namwe bakirisitu bavandimwe inshuti mwese mukurikiye iki gitambo cy'ukarisitiya gituriwe muri sitidiyo za isango TV dushimishijwe no kubabwira ko iki gitambo tugiye kugitura tudafite abaririmbyi kubera ingamba zafashwe mu gihugu cyacu mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya korona virusi kitwugarije ni isengesho rero tugiye guturira hamwe dufite umutima urangamiye imana kandi tunayisaba kugira ngo itugirire impuhwe idukize aya makuba n’iki cyago kitwugarije ni mucyo rero tubanze duce bugufi dusabe nyagasani imbabazi z'ibicumuro byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'imana no gutura igitambo igitambucyukarisitiya dufite umutima usukuye Nyagasani niyezu we watumwe gukiza abafite umutima wicuza nyagasani tubabarire kirisitu we wazanywe no guhabura abanyabyaha kirisitu tubabarire Nyagasani yezu, we wicaye iburyo bw'imana data ngo dutakambire nyagasani tubabarire imana ishobora byose ni dukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka dusabe mana yacu umuco mwiza wo kwihana mu gisibo uduha kugirana nawe ubusabane nyabwo nutunganye imitima y'abayoboke bawe maze bakire iyobera rya pasika babikereye kandi bamamaze mu byishimo inkuru nziza y'ubucungurwe bagukesha ku bwa yezukirisite umwana wawe n'umwami wacu imana mu bana mugategekana mu bumwe bwa roho mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi ezekiyeri igihe uhoraho yariho ambonekera umuntu wanyoboraga aranjyana no ku muryango w'ingoro nuko mbona amazi yavukaga munsi y'igitabo cy'umuryango w'ingoro aherekera mu burasirazuba kuko ingoro nyine yarebaga mu burasirazuba ayo mazi yatembaga agana iburyo bw'ingoro akanyura mu majyepfo y'urutambiro uwo muntu aransohokana anyujije mu irembo ryo mu majyaruguru anambagiza aho hanze kugeza ku irembo ryo hanze ryarebaga mu burasirazuba ndebye mbona ya mazi atemba agana iburyo ubwo wa muntu agenda yerekeje mu burasirazuba apima imikono igihumbi akoresheje umugozi yari afite mu ntoki hanyuma aranjyana anyambutsa y'amazi yangeraga ku bugomba mbari arongera apima indi mikono igihumbi ari nako anyambutsa y'amazi yanyageraga noneho mu mavi arakomeza apima indi mikono igihumbi anyambutsa ya mazi yangeraga mu rukenyerero hanyuma apima indi mikono igihumbi noneho ya mazi ababaye umugezi ntagishoboye kwambuka kuko amazi yari yiyongereye aba maremare aba mbese uruzi rutavogerwa nuko arambwira ati mwana w'umuntu urabibonye se hanyuma aranjyana no ku nkombe y'umugezi igihe mpindukiye mbona ku nkombe zombi z'umugezi hari ibiti byinshi cyane wa muntu arambwira ati ariya mazi aratemba agana mu ntara y'uburasirazuba akamanukira muri araba maze akiroha mu nyanja y'umunyu yamara kuyiruhamo amazi yayo agahinduka meza ikinyabuzima cyose kizaba kiri aho uwo mugezi unyura kizabaho amafi azaba menshi cyane kuko aho ayo mazi yinjiye ayo ahasanze aba meza n'ubuzima buzasagambe aho uwo mugezi uzanyura hose ku nkombe zombi z'umugezi ntazamera amoko yose y'ibiti byera imbuto ziribwa amababi yabyo ntazigera arabirana n'imbuto zabyo ntizizahundura bizajya bihora byera buri kwezi bibikesha aya mazi avuka mu ngoro imbuto zabyo bazazirya naho amababi yayo bayakuremo umuti iryo ni ijambo ry'imana dushyime imana Uhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe uhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe imana niyo buhungiro n'imbaraga zacu niyo muvunyi utigera abura mu gihe cy'amage nicyo gituma tutagira ubwoba n'aho isi yabirinduka cyangwa imisozi igatengukira mu ngeri y'inyanja wohoraho umugabo w'ingabo ari kumwe natwe ariko hari uruzi rwagabye amashami agahimbaza umurwa w'imana n'ingoro y'umusumba byose irusha izindi ubutagatifu imana iba muri wo rwagati ntuteze guhungabana imana iwutabara kuva bugicya wuhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe uhoraho umugabo w'ingabo ari kumwe natwe imana ya yakobo itubereye ubuhungiro bucinyiye ni muze mwirebere ibyo uhora yakoze ahagarika intambara kugeza ku mpera z'isi uhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe ikuzo ni ibisigizo ni ibyawe nyagasaniyezu yacu turememo umutima usukuye uduhe kwishimira ko twakijijwe ikuzo ni ibisigizo ni ibyawe nyagasaniyezu nyagasaniyezu ni abane namwe amagambo yo mu ivanzi ni ntago atifu uko yanditswe na Yohani muri icyo gihe haba umunsi mukuru w'abayahudi yezu waboneza agiye yuzaremo aho i yuzaremo hafi y'irembo ry'intama hari icyuzi cyitwa betesida mu gihe buri ki kikagira amabaraza atanu muri ayo mabaraza hari haryamye abarwayi batabarika barimo impumyi abacumbagurika n'ibirema bose bategereje ko amazi yibirindura kuko rimwe na rimwe umumalayika yamanukaga muri icyo cyuzi akabirindura amazi maze utanze abandi kuyajyamo akimara kubirinduka agakira indwara arwaye iyo ari yo yose aho ngaho rero hari umuntu wari umaranya ubumuga imyaka mirongo itatu n'umunani Yezu uba abonye uwo murwayi aryamye amenya ko amaze igihe kirekire arwaye aramubaza ati turashaka gukira umurwayi aramusubiza ati mubyeyi singira umuntu njugunya mu cyuzi igihe amazi yibirinduye iyo ngerageje kujyamo nsanga undi yamanukiyemo yeze aramubwira ati “Haguruka ufate ingobyi yawe maze ugende ako kanya uwo muntu arakira yegura ingobyi ye aragenda uwo munsi hari ku isabato abayahudi babwira uwakijijwe bati none ni umunsi w'isabato nta burenganzira ufite bwo kwikorera ingobyi yawe arabasubiza atuwe nkijije niwe wambwiye ngo ni niyo mfatigombyiyange maze ngende baramubaza uwo muntu ninde wakubwiye ngo ingobyi yawe ugende ariko uwakijijwe ntiyarazi uwamukijije uwo ari we kuko yezu yari yigendeye mu kivunge cy'abantu benshi baraho hanyuma yezu amusanga mu ngoro aramubwira ati dore wakize ntuzongere gucumura ukundi, ejo utazagubwaho n'icyago kiruta icyambere uko uwo muntu aragenda abwira abayahudi ko ari Yezu wamukijije iyo iba impamvu yatumye abayahudi batoteza yezu kuko ngo ibyo yabikoraga ku munsi w'isabato iyo nivanje ni ntabwo atifu bakirisitu bavandimwe aya masomo matagatifu tumaze kumva muri aka kanya arongera kutwereka cyane cyane igisobanuro cy'amazi ndetse n'agaciro kayo byaba mu isomo rya mbere ndetse no muri iyi y'ivangiri turabona ko amazi ni ikimenyetso cy'ibyishimo amazi ni ikimenyetso cyo gusukura amazi ni ikimenyetso cy'umukiro ariko by'umwihariko aya yose twumvise akaba ari amazi yagenuraga Yezu yezukirisitu umukiza w'umuryango we twumvise ubuhanuzi bwa ezekiel aho asangiza abo mu muryango we umuryango wa isiraheli umuryango w'imana wari warajyanywe muri mu gihugu cy'ubucakara abereka ko ibonekerwa rye ni ibonekerwa rihishe ibyishimo kuko arabona amazi kandi akabonekerwa n'umuntu wari ufite ububasha bwo kumutembereza ndetse no kumwambutsa ayo mazi yose abona uko uhoraho abimuhishurira aramwereka ko ari ikimenyetso cy'ibyishimo kuko aho azanyura hose aya ari mabi n'iyakira ayo ngayo yasendereye azasukurwa ndetse ibiti bizagira ubuzima bizera imbuto ngo buri kwezi yewe na nyanja aho amazi azajya agera hose amafi azizanamo icyo rero kikaba ari ikimenyetso cy'ibyishimo ko n'ubwo umuryango wa isiraheli wari mu gahinda gakabije kubera wajyanywe bunyago wari mu gihugu cy'amahanga kandi wari warajyanywe mu bucakara umuryango wa isiraheli ufite ibyishimo ko ako gahinda barimo ibyo byago byose bahura nabyo atari iryoherezo rya nyuma ry'ubuzima bwabo ko ahubwo hirya y'ako kababaro hirya y'ayo magorwa nabo bazagira ibyishimo Bavandimwe rero iri somo rya mbere turihuje n'ubuzima turimo mu gihugu cyacu ndetse n'isi yose muri rusange natwe twahita tubona ko ari umuhamagaro ni kugendana na nyagasani ni kurangamira nyagasani ni nyagasani akadufata akaboko natwe aradutambagiza aratwereka ko ibyo bibi byose tunyuramo izo ngorane icyo cyorezo cya korona virusi cyugarije isi n'igihugu cyacu n'ubwo biduteye ubwoba cyangwa n'ubwo biduhangayikishije ariko ntabwo ari byo bifite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu niyo mpamvu rero nyagasani atubwira ati ngwino ngo ufate ukuboko natwe aradusohora aradutambagiza aratwereka kandi n'ibindi bibi byinshi twagiye tunyuramo tugashobora gukira dukijijwe nawe icyo dusabwa rero ni ukumwizera tukemera kugendana nawe aya mazi nanone twongeye kumva mu ivanjiri y'uyu munsi aratwereka ko yari abitse umukiro cyari ikimenyetso cy'umukiro turumva ko Yezu yezukirisitu niwe aya mazi yagenuraga kuko niwe mukiza w'umuryango wa isiraheli niwe mukiza w'umuryango we ndetse Yezu yezukirisitu atambukije agaciro n'ibyo tubona byose icyo adusaba rero ni ukumwemerera no kumwiringira. twumvise inkuru ishimishije muri iyi vanjiri y'umurwayi abandi bazanye bagashyira ku cyuzi kuko bari bafite icyizere kandi byari byaragiye bigaragara ko iki cyuzi abenshi bagikiriyemo ndetse twumvise no mu ivanziri batubwira ko abarwayi b'uburwayi butandukanye bose bari baragiye kuhacungira kuharebera ko bahabonera ibyishimo uyu murwayi twumva yezukristo akijije ubwa mbere dushobora kuzirikana tukabanza tukareba mu buzima busanzwe turabona ko ari nk'umuntu abandi bahetse kuko nk'inyagamburaga bamujyana ku cyuzi ariko nanone tugahita tubona ko ni umurwayi urebye wari wararambiye abantu kuko bamutaye aho ngaho bazi neza ko adashobora kwinyagambura bazi neza ko adashobora kwigeza muri ayo mazi ariko bo bamusiga ku nkombe barigendera nicyo twabonamo igihe yuzuye isi rero amubonye turabumva ko amufitiye impuhwe ikibazo kimwe amubaza aramubaza ati ese urashaka gukira bavandimwe uyu munsi natwe mu byo tunyuramo mu ngorane zitandukanye nyagasana aratubaza niba dushaka umukiro no muri iki gihe twugarijwe n'iyi ndwara turumva umuntu wese aho aravuga ati dusenge byakomeye dusenge byakomeye ariko ikibazo Yezu ukirisita aratubaza aratubaza ati ese murashaka gukira bavandimwe ntabwo dushobora kwakira umukiro w'imana tutabanje no kumenya icyo turwaye cyangwa tutabanje no kwemera ko turi abarwayi niyo mpamvu uyu murwayi igihe Yezu ukirisite amubajije iki kibazo waramusubiza avuga ati mubyeyi akabona uwo muntu muzima wicishije bugufi akamwegera akamuganiriza aho aryamye akamubwira ati mubyeyi dore ngiyo ndi ikimuga kitinyagambura kitinya kiryamye aha igihe aya mazi yibirinduye sinshobora kubona umuntu nsunikiramo ngo nshyiremo ariko Yezu kirisita agaheraho akamugirira impuhwe kuko yamenya uburwayi bwe kuko yamenye uwo ari we kuko azi neza n'aho ubushobozi bwe bugarukira Yezu kirisita akamubwira ati ikorere ingobyi yawe wigendere iyo natwe tumaze kumenya icyo turwaye tukamenya aho tubabara nta kindi twerekera yesu kirisitu natwe akaduha ubutumwa cyangwa se akagira ijambo atubwira uyu murwayi rero tumwigireho kwemera yezukirisite tumwigireho kumwemerera natwe ubwo bumuga dufite ubwo burwayi bwacu muri ino minsi hari benshi bahangayikishijwe n'uburwayi bw'ubwoba hari abo ubwoba bwamaze kuruta abandi hari abafite ubumuga wenda bw'ubugugu cyangwa bwo kwiheba hari abafite ubumuga bwo kwirebaho ntibumbuke kubura amaso ngo barebe abandi cyane cyane abanyantege nke yezu kirisitu rero uyu munsi akaduha uyu butumwa nibura bwo kujya guheka abo bose tuzi ko bamerewe nabi kandi barahari bababaye kuturusha no muri iki gihe dusangiye ibyago cyangwa dusangiye kuguhangayika kubera iki kiza cya korona virusi ariko nyagasani atwereka ko hari abaciye bugufi cyane adutumaho abo ngabo dutuma guheka niba abandi bahangayikishijwe n'iki cyago ariko banafite n'inzara niba abandi bahangayikishijwe n'iki cyago bafite n'uburwayi butandukanye niba abandi bahangayikishijwe n'iki cyago bari mu gahinda gakabije abo ngabo nyagasani aratwibutsa ko tubamuhekera tukabamuzanira na bo akabagirira impuhwe kandi akabakiza niba koko natwe dushaka umukiro bavandimwe rero ibi bikorwa byose yeza ukirisitu yakoraga ntabwo yaburaga n'abamucira urubanza kubera ko umurwayi wari umaranye uburwayi imyaka mirongo itatu n'umunani ni myinshi yarazahaye cyane abantu benshi baramuzi. ariko bakibaza bakavuga bati ''kuki akize ku isabato'' ntabwo ikibashimishije ari wa murwayi wirirwaga uryamye hariya babonye afite ibyishimo cyangwa afite ubuzima ahubwo batangiye guca imanza bavandimwe uretse n'iki gihe turimo cy’iki cyago cya korona virusi hari abantu benshi natwe dutinya kugira neza kubera ko tuba twibaza uko abandi bari butuvuge kuba twakwegera abababaye cyangwa abamaze kujugunywa n'isi akenshi dutangira kwibaza uko abandi bari butuvuge rimwe na rimwe tukaba twacibwa intege n'amagambo yabo cyangwa se n'uko bazabifata nyagasani rero aratwibutsa ko tugomba kugira neza aho tunyuze hose nk'uko y'amazi twumvise ngo yagendaga agira ibintu byiza aho anyuze hose kandi turabizi ko nyagasani Yezu, we wagiraga neza aho anyuze hose niba rero natwe koko duhamya ko turi abigishwa be ntitubigaragaze muri iki gihe cy'igisibo ndetse no muri iki gihe twugarijwe n'iki cyago mwibuke ko mu ivanjiri y'amatayo umutwe wa gatanu niho muri cya kiganiro cyiza yagiranye n’abigishwa be yagezeho akavuga ati none se nimukora nk'uko n'abandi bakora ko n'abatazi imana ari uko babigenza mwe mwaba mubarushije iki ni ukugira ngo rero no muri iki gihe twugarijwe n'ibyago niba koko turi abakirisitu twibuke guhamya uwo twemeye twibuke kumwigana tumurebereho natwe tugenze nka we ibyo kandi biragaragarira mu buzima bw'abavandimwe bacu ba bandi dusabwa gusubiza icyizere ba bandi bihebye twongera kuremamo icyizere cy'ejo hazaza twese rero dusabirane kugira ngo ubukirisitu bwacu bwe kuba ubwo gucira abandi manza. ahubwo bube ubukirisitu bwo kwishimira ko twakijijwe kandi ko twakize noneho natwe nyagasana akaba duha ubutumwa bwo kujya gukiza abandi nk'uko rero umuhanuzi izayi abivuga natwe nitugaragaze ubwo bukirisitu bwacu dukomeza cyane cyane abafite amavi adandabirana twongera guhumuriza no kubera icyizere ba bandi bihebye kandi bacitse intege tubisabirane dusabire n'abacu bose nyagasa niyezu nta bane gura nyagasani mana nyagasane imana y'ijoro n'isi kuko tuba tugira ubuntu kaduha uyu mugati tuwugu tuyikomoka ku mbuto yeze mu butaka no ku murimo w'amaboko y'abantu ukaba ugiye kuduhindurirwamo umugati utanga ubugingo imana n'isingi izwi iteka ikimenyetso kiri ivangwa ry'amazi na divayi tugikeshe kugira uruhare kuri kamere mani wishakiye gusangira natwe kamere muntu Urasingizwa nyagasani imana y'ijoro n'isi kuko tuba tugira ubuntu kaduha iyi divayi tuyikomoka ku muzabibu no ku murimo w'amaboko y'abantu ikaba igiye kuduhindurirwamo ikinyobwa gitanga ubugingo imana n'isingizwe iteka natwe nyagasani turiyoroheje kandi twanze ibyaha byacu maze igitambo cyacu tugutuye none kikunogerewe nyagasani mana yacu nyagasani unyuhagire ubu bibwanjye maze unyize ibyaha nakoze. bavandimwe n'imusabe kugira ngo igitambo cyangye ari nacyo cyanyu imana data ushobora byose nyagasani yakiri itambo tumuhereje kimuhesha ibisingizo ntikuze kandi kitugirira akamaro kikagira inyakiziso ntago atifuye nyagasani tuguhereje amaturo watugabiye ubwawe kugira ngo twibwe abo kamwe n'urupfu atubere ikimenyetso cy'ubuvunyi uzigamiye ibiremwa byawe kandi atubere n'umuti dukesha ubugingo bw'iteka ku bwa kirisitu umwami wacu Nyagasani nyagasaniyeza unabane namwe imitima yanyu nihugukire ibyijuru dushimire nyagasani imana yacu ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyiri ubutagatifu mani byose ugahoraho iteka. we washatse ko tugushimira dukoresheje ibikorwa by'ukwigomwa kugira ngo natwe abanyabyaha biducogozemo ubwira si kandi biduhe gukurikiza ubugiraneza bwawe wowe uha abashonje ikibatunga nicyo gitumye twifatanya n'abamarayika batabarika tukagusingiza turi ikuzo ryawe tuvuga tuti nyir'ubutagatifu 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 ni nyagasanimana umutegetsi w'ingabo juru ni isi byuzi ibipfuzo byawe nahabwe impundo mu ijuru. ntasingizwe uje mu izina rya nyagasani, nahabwe impundu mu ijuru. koko uri nyir’ubutagatifu nyagasani ukaba n’isoko y'ubutungane bwose none rero mubyeyi wacu turagusaba ngo usakaze uruhu wawe kuri aya matura umaze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yezu yezukirisitu umwami wacu igihe yari agiye kugabizwa ububabare n'urupfu ku bushake bwe yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko wohereza abigishwa be avuga ati ni mwakire maze muryo eho mwese iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nk'uko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira n'uko ayihereza abigishwa be avuga ati ni mwakire maze munyweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye yisezerano rishya kandi rizahoraho iteka, agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora biba urwibutso rwanjye. iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera turamamaza urupfu rwawe nyagasani tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzazira mu ikuzo none rero nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye kuberwa no kugushengerera tukaguhereza amatora kandi turakwingenga twiyoroheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya kirisitu roho mutagatifaduhuze twungu bumwe ubumwe. Nyagasani wibuke kiriziya yawe yogeye ku isi hose maze wihego horya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu francisco n'umwepiscope wacu antoni kambanda n'abatorewe umurimo wa letali bose wibuke kandi n'abavandimwe bacu ababyeyi n'inshuti bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe n'abikira mariya umubyeyi muhire w'imana yosef mutagatifu umugabo we n'intumwa zawe ntagatifu bazina bacu batagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe na bo tuzagusingize tukurata ku bwa yuzu kirisitu umwana wawe dawe mani ishobora byose icyubahiro cyose n’ikuzo ryose ubishyikirizwa na kirisitu ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa roho mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka nk'uko twabibwirijwe n'umukiza akanabidutegeka kandi ubwe akabitwigisha dutinyutse kuvuga tuti dawe uri mu ijoro izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yongere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijoro ifunguro ritunguru dehe none utubare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibi bihe turimo bisakazemo amahoro inkwi zawe ziturengere, zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mahire no kuza k'umukiza wacu y'ejo kirisitu kuko ubwami n'ububasha n’ikuzo ari ibyawe nyagasani iteka ryose. Nyagasani Yezu kirisitu we wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye, ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe uyihe amahoro kandi wibumbire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasaniye mu rukundo rwa kirisitu muri aka kanya buri wese nazirikane abo agomba guha amahoro kandi anazirikane cyane cyane n'ibituma abuza abandi amahoro umubiri n'amaraso by'umwana wa chrisi ugiye guhabwa bituwe n'isoko n'ubugengo bw'iteka nta mawimana w'ukize ibyaha by'abantu tugirira imbabazi nta mawimana w'ukize ibyaha by'abantu tugirira imbabazi nta mawimana w'ukize ibyaha by'abantu duha amahoro nyagasaniyezu kirisite umwana w'imana nyir'ubugingo wewe ahaye isubuzima ubigirishije urupfu rwawe ku bushake bw'imana data kandi ubifashijwemo na roho mutagatifu, dukize ibyaha byacu byose n'ibyago byose Ubidukirisha umubiri wawe n'amaraso byawe tugiye guhabwa maze uduhe guhora dukomeye ku mategeko yawe no kutagira ubwo twakwitandukanya nawe bibaho hahirwa abatumiwe ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana dore ukize ibyaha by'abantu nyagasani si inkwiye kwa mu mutima wawe ariko uvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira kirisita duhabwa turinda turagire azatugeze mu bugingo bw'iteka a Cristo Amen. nyagasani ni wanjye ntacyo nzabura ndagira mu rwuri rutoshye akanshora ku mazi amara inyota dusabe nyagasani turakwinginze gira impuhwe usukura imitima yacu kandi uyivugurure bigirishije isakaramuntu ritagatifu ry'ukarisiti duhawe maze tubonereho ubuvunyi bw'umubiri muri iki gihe no mu kizaza ku bwa kirisitu umwami wacu tugiye kuvugira hamwe isengesho ryo gusaba ko imana idukiza icyorezo cya korona virusi cyugarije isi mwana ishobora byose mubyeyi w'impuhwe wowe ugaragariza urukundo rwa biremwa byose gira impuhwe wumva amasengesho yacu tugutuye dusabira abantu bose bamaze kugirwaho ingaruka n'icyorezo cya korona virusi mu bice bitandukanye by'isi tuje imbere yawe tugusaba kugira ngo dufashe guhagarika umuvuduko w'iki cyorezo kugira ngo ukize abo bose bamaze kwandura wakire mu bwami bwawe abahitanywe nacyo kandi uhoze n'imiryango yabo turagusaba kandi kugira ngo hashobore kuboneka vuba umuti ukiza ubu burwayi kugira ngo abayobozi b'ibihugu n'abita ku buzima bw'abantu bashobore gufata ingamba ziboneye zirengera ubuzima bwa muntu tubisabye ku bwa yezukirisitu umwami wacu nyagasaniyezo naba ni namwe ushobora byose naba nabahumugisha imana data na na mwana roho mutagatifu nimujyane amahoro ya kirisitu umugira umugoroba mwiza